Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Yesu ashimwe, reka turirimbire Imana. Indirimbo ya 38 mu gushimisha Imana. Turaririmba igitero cya mbere n'icya nyuma gusa. Turaririmba indirimbo ya 38 mu gushimisha Imana. Turaririmba igitero cya mbere n'icya nyuma. Ayi Imana, dondora umenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, nifata uko ntari. Werekane uko ndi kose, nifata uko ntari. Werekane uko ndi kose, haleluya, nifata uko ntari. Maze nkwikubise imbere, Mwami, mpishurirwe rwose yuko Imana yanjye ari urukundo ruzinuka ibyaha. Haleluya, yuko Imana yacu ari urukundo rutagira ingano. Maze Yesu iki gitondo, maze nkwikubise imbere, mpishurirwe rwose yuko Imana yanjye hari urukundo rutagira ingano. Yuko Imana hari urukundo rutagira ingano. Yesu ndagushimiye, urukundo rwe ruratubyukije, urukundo rwe tuboneramo imbabazi, kandi Mwami imitima yacu tuyimenye imbere yawe, tuyisutse imbere yawe kugira ngo imitima yacu yozwe. Amaraso ya Yesu nayoze mu bitekerezo, mu ngingo, Mwami tweze kwa nina gatoya dutunganye, kandi Kristo mwiza uganze, ntabari twaguze habwa icyubahiro. Reka dusome Yesaya 65 umurongo wa 16. Yesaya 65 umurongo wa 16 haravuga ngo, maze uwo mwisi ushaka umugisha azawusaba Imana y'ukuri, n'uwo mwisi urahira azarahira Imana y'ukuri, kuko imibabaro ya kera yibagiranye, igahishwa amaso yanjye. Amen. Maze uwo munsi ushaka umugisha azawusaba Imana y'ukuri, n'uwo mwisi azarahira Imana y'ukuri, kuko imibabaro ya kera yibagiranye, igahishwa amaso yanjye. Amen. Imana ishimwe kubw'urukundo rwayo rwinshi. Tubona umugisha wo kubabarirwa, tubona umugisha w'amagara mazima, tubona umugisha w'imibereho, umugisha wo mu mwuka, umugisha wo mu gakiza. Gakiza ni umugisha ukomeye. Tubona umugisha wo kugubwa neza, tubona umugisha wo kubahwa, tubona umugisha w'ibifatika. Umwami ahimbazwe, umwami yamamare. Tubona umugisha wo kurama, kuko Imana ari urukundo. Muri urwo rukundo nyine niho twicaye. Uwo munsi ngo umuntu wo mwisi ushaka umugisha azawusaba Imana. Urwo rukundo Imana iduha umugisha, aha imigisha y'amaboko, imirimo y'amaboko yacu umugisha, atugirira neza. Ndasenze rero Mwami ngo uyu munsi tuje imbere kugusaba umugisha, uduha umugisha. Turagushimira karorondora imitima yacu kayimenya.
ndasenze mwami imbabazi zawe zo matane n'umuntu wese, maze muri uko kubabarirwa muri urwo rukundo rw'ishu dukunda, abantu badukunze kera tukiri abanyabyaha iyo ngiyo, warangiza ukabona ko turushye, ko tugowe, ukaduha Yesu. Mwami uduha umugisha, uyu munsi ube mu mugisha wawe, buri saha y'uyu munsi be umugisha wawe, mu bwoko bwawo bwose, muri domene zitandukanye. Tubone umugisha utanga kandi ntiwongeraho umubabaro. Tubone umugisha uvuye mu ijuru, tubone umugisha wawe, ibitari umugisha biveho, ibitava ku mugambi w'Imana biveho, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, bitari muri agenda yawe biveho, mu izina rya Yesu. Ahubwo wowe utwihera umugisha. Hari umugisha w'abakijijwe, uwo mugisha uwuduhe. Hari umugisha w'urubyiruko, uwo mugisha uwuduhe. Hari umugisha mwami, tanga umugisha muri domene zitandukanye. Wowe mugisha nuyiduhe mwami, nubiduhe igihe n'iki, mu izina rya Yesu, mu butware bwa Yesu, mu gukora kwa Yesu, mu buntu bw'igorogota, mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ayiwe, haleluya, haleluya. Shimwa mwami, shimwa Yesu, shimwa gitare, shimwa byiringiro byacu, shimwa wowe mbaraga zacu, wowe byirato byacu, shimwa, shimwa. Haleluya, ngo n'uwo mwisi azarahira, uzarahira azarahira Imana y'ukuri, niwe Mana y'ukuri, ubishimirwe. Ngo kuko imibabaro ya kera yibagiranye. Turagushimiye Yesu, iki gitondo kijije imibabaro ya kera. Hari ibyatubabaje kera byari bikigenda mu bantu, ibyo byose ubimareho nk'uko waje umugisha uduha, harimo no kubanaho ibya kera. Turabigushimiye, himbazwa mwami, kandi amaso yacu yahisha ibibi, uyahisha ibitera ubwoba mwami Yesu, igahishwa amaso yanjye. Urakoze Yesu kubirandagura, kubikuramo icyubahiro kibi cyawe. Wakoze kutugenderera, wakoze kuvugana natwe, wakoze iki gitondo, izina ryawe nirishimwe. Kuko Imana ari urukundo rutagira ingano. Amen. Murakoze, umunsi mwiza. Shalom, shalom. Ntibibagirwe gukora subscribe na share, ugira abantu uzinduye basenge, bashaka Imana, be kurutwa n'inyoni, basingiza Imana mu gitondo. Amen.